tubahaye ikaze n'ubundi kuri kamera za TV turwanye karande mbi. Imana ibahe umugisha. Dukomeje ku gice cya kabiri aho twari tugereye. Imana y'amahoro ibahe umugisha. Reka twongere dusenge Imana ibintu byacu, tubiragize amasengesho. Reka dusenge Imana, dutangire tuganire. Mwami Imana yacu, uri Imana yo kwizerwa, uri Imana ishobora byose. Ngushimiye nanone umwanya duhaye wo kongera kuganira n'abantu bawe waremye. Ndasaba kugira ngo abantu bakurikirane iki kiganiro imbaraga z'Imana zibagereho, ubwami bw'Imana bukore ibikomeye mu mitima yabo, amahoro utangabe mu buzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo. Kandi uhereye dutangiye ubane natwe kugeza dushoje, ubwami bwawe ubane natwe muri uyu mwanya. Ndagushimiye kuko ugiye guherekeza amagambo ngiye kuvugira kuri iyi mikoro. Ndagushimiye kubyumvise mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Abo twari turi kumwe ubushize mu gice cya mbere, ndongera mbibwire bavandimwe, nitwa Vumiriya Jean Claude, ndi umugabo ndubatse, ntuye Kagugu, ndi umwarimu mu itorero rya ADPR, nkorera umurimo w'Imana muri paruwasi ya Rusororo ku mudugudu wa Kabugavire, ku cyicaro cya paruwasi niho nkorera. Rero mbahaye ikaze mu gice cya kabiri cy'ubuhamya bwanjye. Twari tugeze aho nari mfashwe n'imbaraga zikomeye mva mu mitongero y'umukecuru. Twari tugeze ahantu ngeze ku kavuguto maze gukaraba, hanyuma mpindukiye, imbaraga zari zindimo bari barantongereye zimvamo zisubira kwa nyirazo, arahinamirana arwara amezi atandatu arapfa, njyewe mbaho ku bw'umugambi w'Imana. Nyuma yaho rero nasubiyeho mama avuka, njye mata ku ruganda rw'icyayi niho nababwiye nkomoka. Mama ni avuka, subiyeyo nsanga murumuna wa mama aranyakira, amikaze, abana twakuranye bavuga izina ryanjye ry'agasirino rya kera. Mama wa Chivone ntiyabimenya, ariko bavuze Claude ahita amenya ko ari njyewe, kubera nk'umuntu wari uvuye muri izo mbaraga z'abadayimoni, wari urekuwe n'imbaraga zikomeye. Yarandebye aranyoberwa, yicwa n'umubabara arira cyane, aranyakira aranyambira, arambwira ati karibu wanyakiriwe. Arangaburira, yari umukristo, n'ubu ni umukristo mwiza cyane. Amikaze mbama kwa mama wa igihe kigeze, ambwira ijambo ry'Imana, akambwira ngo hariho Imana n'iki, nkamubwira nti nta Mana ibaho. Umubabaro nagize, agahinda nagize, ubuzima nanyuzemo, ntabwo Imana yabibaho ngo ireka kungirira imbabazi, ngo ireka kungirira impuhwe. Nta Mana ibaho. Ibyo ni bya bindi by'Abarokore, bya bindi. Urumva sinemeraga Abarokore, sinemeraga ko n'Imana ibaho. Ndabipinga, hanyuma ndamuhinyura. Mama wacu arakomeza akajya asengera mu ibanga, ariko icyo nshaka kubabwira, tugere ku muhamagaro wanjye aho nahamagawe. Nicaye kwa mama wacu hari muri 2003 mu kwezi kwa 12, hari kuwa kabiri nimugoroba. Nicaye muri salo kwa mama wacu, ijwi riraza rirampamagara, sinari nzi ko ari ry'Imana, gusa numvise ijwi rimpamagara rimbwira ngo Vumiriya Jean Claude, shaka umuntu uvuganye nanjye, ndamubura. Ijwi rongera garuka ngo Vumiriya Jean Claude, ijwi rirambwira ngo ndi Imana y'Abarokore, kugira ngo inyemeze ko ari yo mpamagaye. Irambwira ngo ndi Imana y'Abarokore, iraceceka kubera ko ntemeraga Abarokore. Yaje imbwira ngo ndi Imana y'Abarokore, kugira ngo njye mu gakiza ninjire mu rusengero. Nuko Imana yestara ikintu kimeze nka televiziyo imbere yanjye, mpita ngiriye kwa mbona ubuzima nanyuze muhere nyiri umwana kugera muri 2003. Hari aho nabaga nibye, bakamfata bakankubita bakangira intere, bakagira ngo napfuye, bakavuga ati umujunge muri metero 20 z'umwobo. Ariko kubera umugambi w'Imana ntibanteyo, umuyaga waho nkagarukamo ubuzima, hanyuma nkandara nkagenda mwiyereko, nabonaga n'ubundi mvuye aho ngiye, ijwi rikambaza ngo harako warupfuye, ninde wahakuvanye? Nkabura icyo mvuga. Ikigunguru cya Kanyanga cyanguyeho nyiteka Kanyanga, ndi kugikaraga nkivana ku mashyiga, cyari kirimo amajerekani 5 y'ibirojo, kingo aho ngaramye igufwa ryo mu mugongo rirafunguka, hari rifungiye, namaze umwaka n'igice ntakora hasi, nta kintu nkora. Imana irazifata rya gufwa irisubiza mu gitereko cyaryo, nta matija mu mugongo wanjye. Imana irambaza ngo ninde wafashe igufwa rya karisubiza mu gitereko cyaryo? Mburi icyo mvuga. Nanyweye diabete kubera kunywa nari umugina esansi na kore na za droge nanywaga, inyama zo mu nda zirangirika. Ndwara diabete kubera kunywa n'ibiturire n'ibisukari, inyama zo mu nda zirangirika, ngira ku rwego nyara amaraso nkituma amaraso. Umwana twarwaye mu bitari butararapfa, arwaye indwara nk'iyo yanjye arapfa, njyewe mbaho. Ijwi rirambaza ngo uwo mwarwaye mwe ko yapfuye wowe uriho, kubera iki? Irambwira ngo ndi Imana y'Abarokore, ninde wakuvanye muri baba dayimoni wo kwa mukecuru? Mburi icyo mvuga. Irambwira ngo ndaguhamagaye uhereye uyu munsi wa none jya mu Barokore. Nuko nagiye mu rusengero, hari kuwa kabiri nimugoroba, mu materano y'umugoroba mitira muri korari yitwa Shima Mukiza, himata kuwandamira, nta Yesu ashimwe, nta Yesu akuzwe. Nibwo bwa mbere nari ngeze mu rusengero, na urumva ubuzima uko nasaga, nyine n'ikabutura ubwo nari nanyweye n'itabi, mpita nsuhuza umukecuru wicaye ku ntebe ya mbere, ndamubwira nti mwana shumi yanjye ni wangu, ni bire ntijombaho, mwana ntijegera wangu. Urumva ibyo niyo ari kubimenya, izo ndamutso ntabwo yari kuzimenya.
yarazi Yesu ashimwe hanyuma aratokeje ati kwacina na Yesu abadayimoni bashye ariko ndebe yabona ndi mushyashya mu rusengero anyereka ahantu nicera mu iteraniro hanyuma maramu kwezi mu rusengero ntari nihana umunsi umwe barabwiriza ijambo ry'Imana riramfata ndahaguruka ndihana nakira gakiza bandambikaho ibiganza pasteur aransengera andambitseho ibiganza nuzura umwuka wera uwo munsi navuze muri rurimirusha nihana nyari ku cyumweru mbatizwa ari kuwa gatandatu ko pasteur yaravuze tumuntu Imana ihaye umubatizo w'umwuka wera ntago twamwima umubatizo w'amazi nuko nabatijwe mu gihe gito cyane cyo gihe abanyamubatizo bigaga nk'imyaka ibiri ngiye urumva ni hanyari dimanche kuwa gatatu ndabatizwa Imana impumuhamagara gutya njye muri korali ya kabiri twa twitegure nyibamo mbabwire shuti Imana yacu irahambaye kandi ifite imbaraga ndabyibuka neza muri 2004 nabaye muri korali ndirimba nambaye ikabutura n'ikibubu cy'abagore abantu twabanye bamwe barabyibuka bo twabanye mu byukuri wari kureba inyuma ukabona ntarakizwa ku Imana yampaye agakiza inkizi cyaka inkura ku rumogi inkura mu busambo n'ibindi ariko inyuma ntihahita hagaragara impinduka donc n'abantu twabanaga ntibari bizeye ko nakijijwe rekada ariko nijwi ryanjye ryagarutse nyuma y'imyaka itatu ko mu myaka itatu nari ntaramenya kuvuga neza navugagiraga muri base avuga ngo mwana ngo wango shume yanjye bire ibintu nk'ibyo ngibye noneho ijwi ryanjye ryagarutse nyuma y'imyaka itatu ariko igitangaza gihari Imana yaranyakiriye shuti bavandimwe nigeze imbaza CV imbaze ngo wiza ngaye ngo byagenze bitukomoka iyanyakiriye kondi ahubwo igende ishyira ku murongo wanasifiwe sana amen ndi mu rusengero ndabyibuka neza mu muri kora yitwa twitegure Imana yampaye amahoro nicyo nababwiraga amahoro y'Isatanga nayise nseka ntanywe itabi nagize umunezero ntanywe droge kubera iki kubera ko Imana yise nyuza mu mwuka wera ima ibyishimo imu munezero Imana irambwira ngo ndiso icyo nicyo kintu cya mbere cyanejeje kuko nigeze mvuga data kuko nigeze mvuga umubyeyi Imana irambwiye ngo ndiso ndi murumuna wawe ndi mukuru wawe ndi nyoko ndi yogosenge ndi yokorome Imana ivuga narangi ibintu bikomeye aho ngaho muri ubwo buzima muri nyaruguru Imana impa amasezerano ntangira gusenga nangiye gusenga Imana itangira kuvuga narangiye kwizangirira neza muri 2004 niho Imana yambwiye ko izahandura amateka yanjye ku buryo tuzahura n'umuntu uzi unzi akagira ngo n'undi muntu bahuye kandi ari nge duhuye muri 2004 ijwi ry'Imana ryambwira ngo nzaguha ababyeyi bakubyara ntuzi papa wawe ntuzi mama wawe ariko ndi Imana ishobora byose mfite ububasha mfite ubushobozi nzaguha papa wawe na mama wawe yari yambwiye ibintu bikomeye irambwira ngo nzayikorera mu Rwanda no mu mahanga izanyicaza naba komeye ibyo nkabyakira ngavuga ni wanguye ku rumaje n'ahandi ariko ibwiye ngo izamba ababyeyi ndayibwira ni hoya mana oya usanzwe wera ndakwejeje komeza were icyo ngicyo cyo ntiwagishobora ndayibwira n'ubundi ko twahe tubanye neza wareka kuma murare irambwira ngo ndirahiye ndi Imana ishobora byose nzaguha ababyeyi nzaguha papa we na mama wawe ndayibwira nti data heruka tere nda mama heruka anyitavumiriya muheruka rimwe mbere y'intambara umbwira ko nzabona ababyeyi gute irambwira ngo ndirahiriye ntabwo uzajya mu gituro cyawe utarabona ababyeyi bakobyara Imana ivugana nanjye irirahira ivugana nanjye ibintu bikomeye muri 2004 niho nakirijwe ry'Imana 2005 2006 2007 niho naje Kigali nje Kigali nkora akazi k'ubuzamu ku Gisozi aho ayo mateka nayo nandi mateka maremare ndara kwivaze kwibaraza ariko nkara mfite amasezerano mfite amakuru y'ijuru amen haleluya mba mu buzima bwo butari bworoshye ariko mfite amakuru y'ijuru mfite imvugo y'Imana aho ndahaba mpabe gihe kitari gito muri 2009 muri 2000 iyo genda byibuka neza ne yabaga kuko umukenye niho nazanye cyangwa mwe nkivanya muri nyaruguru cy'ubukristo ngishyira kuko umukenye kuri chapel ya kumukenye paruwasi ya Gasave nabaga muri korali yitwa barinzi harimo abantu banzi muri korali yitwa barinzi nabaye nadirijaho iyo korali yitwa barinzi ihoretse gukora impanuka agapfa president wabo twabanagamo turi urubyiruko no mu mama hanyuma aho ngaho rero muri 2009 niho Imana yinyirekeye aho kuko umukenye mama namubonye 2009 mu kwezi kwa gatanu ku itariki 16 nkuko Imana rero bivuze yaraje aje mu mahugurwa y'amezi atatu hano minagiri Kacyiru ntawe ari bumenye undi ko twaherukanaga ndi muto cyane marume wari utuzi utuye Nyamirambo niwe waduhuje byari nka filimi byari nka teatere njye navugaga ko nimbona mama
nzavuga mama ku mutima utengagaruzamo imyaka yose namaze ntavuga mama ndabyibuka neza yuko nagiye kandi ijambo Imana yavuganye nange yari ihagazeho yarambwiye ngo nzaguhuza n'ababyeyi ba utakirima ibobo uzabuke ufite fresheri na muntu wagusuzugura niko Imana yavuganye nange nje kureba mama rero nambaye neza nkeye nambaye costume y'umukara ishati y'umweru karuvate y'umukara inkweto y'umukara isogisi ry'umweru bya nari nambaye style nziza cyane nje kwibwira mama meze neza nkeye ngeze ku muryango maro muravuga ngo uyu muhungu wa waraje mpita mbona mu mama ukiri muto mama aracyari muto cyane hanyuma mperuka nyine maro muravuga ngo uyu muhungu wa waraje ninje ubwenge bwavuye kugiye ko naravuga ngo nimbona umubyeyi umbyara mama nzavuga mama ngaruze imyaka yose namaze ntavuga mama ubwo ninje yavuga ngo mama wanje mama mwiza mama mama ubwo urumva ibyunzwe biraza ngaruye ubwenge sanga mama ari kureba musi ya meza ari kurira ndamubaza nti mama kudashaka kumvugisha uzi n'imyaka yose ishize tutaziranye arambira ngo umwana wanje umbabere kubera ko ntakureze ndamubwira nti ntabwo ari wowe ahubwo Imana yemeye kumbabaza nyuza mu buzima bukomeye kugira ngo nzabwire abantu ko hari Imana ibeshaho ababyeyi badahari ko hari Imana irere umuntu ikamukuza Imana yambwiye ko yambabaje kugira ngo nzayikorere nzabwire abanyamibabara ko ari Imana iruhura ari Imana itanga amahoro yo mu mutima mubwira Imana ishobora byose muhu buhamya muha amateka arambira ngo umwana wanje Imana yawe yarakuzigamira kurinda bari umuntu wawe wose nagiyanye nabashiki be barapfuye barashira ariko wowe Imana irakurindira kuzigama kugira ngo imare umubabaro wimpoza amarira arambira ngo iyo mana uzayikorere iyo mana uzayivuga ibigwi mama tubona na gutyo mfite umubyeyi ubu ndavuga mama niyo nandika kuri WhatsApp nandika mama buri kanya kugira ngo arizeme imyaka yose namaze ntavuga mama rero izo ni imbaraga z'Imana ubwo ni ububasha bw'Imana ubwo ni ubushobozi bwa Yesu nabonye amen muri 2010 nari mfite amakuru yuko data yiga muri Yerika muri masters mama ndamubaza ngo ko bambwira ko data yari umucamanza naha amazina yitwa bayisabire nest yabariwe arambwira ngo niso nubwo yakwihakana ariko niso kubyara hanyuma nari mfite amakuru kwiga muri kaminuza igihe kimwe rero muri 2010 aza gusura umunyeshuri we mu ka data ni professeur muri teologia aza gusura umunyeshuri we yitwa rebera twani yari umupastor w'umuyobozi w'umudugudu hari ya kukumukenye nge nabaga muri korali hakaba hari umumama nabwiye yuko nabonye mama ariko data aheruka terinda arambira ngo Imana yakoretse mama neza akoreka papa wawe icyo bikoze hari umugabo wiga muri Yerika Musa ujye umpahiraho ncururiza wagira ngo nisu kubyara naramubwiye ngo uzanyereke ndebe niba yaba ariwe data nawe ntiyari kumenya nange yo mubona se nari kumenya atari mama umunyeretse ariko Imana ifite inzira zirenga ibihumbi haleluya igihe kimwe rero turi mu rusengero muka data aza gusura umunyeshuri we birumvikana ni profeseri aza kumusura pastor aramuhagurutsa tuyu ni profeseri wacu amuvugaho wa gore wabaga muri korale ya kabiri y'iwacu kuko umukenye ahita ambwira ngo wa mupapa nakubwiye Musa cyane wiga muri Yerika agenda na nuriya mugore bahagurukije mu iteraniro iteraniro ryararangiye shuti bavandimwe ndasohoka mu kajaride nitegereza umugabo ari kuvugana na muka data mbona uwo mugabo kuko turasa umuntu Musa ntabwo wa muyoberwa kandi murabizi yuko abantu bavuga ko bari abana bavutse muri bora buryo basana base cyane ngira ngo ibyo murabizi no kuvuga ngo rero narasohotse ndeba umusaza bari kuvuga nambo na turasa ariko kumwibwira mbona naba musenye urugo shunga ahantu binjiye shyiraho mane kwizambwira umugabo hari hanyuma umugore yagiye ku kazi igihe kigeze wa muntu aramamagara ati wa musaza arahari mitangiye yo nambara neza njya kwibwira data ngeze yo ndakomanga nkomanze niwe wankinguri yarambwira ngo karibu kuko Imana yarambwiye ngo izamuza naba ndu umunyacyubahiro yarambwiye ngo karibu nimwinjire kandi nagiye ndu umuntu umwe turinjira ijambo rya kabiri karibu nimwicare turicara ijambo rya gatatu muri bande ko tutabamenye mita nangira kwipresenta urumva umuntu uvugana n'umuyobozi naguvuga nk'umuhinzi uvuga nk'umuntu w'umudiplomate ntangira kuvuga gake nyine nk'umuyobozi ndavuga ni so gakeya ndavuga ni twavumira Jean Claude mwene mukarongo Virginia mwene bayisabire Nest ahita avuga ngo ye ngo ayo mazina kwasa nayangira ndamubwira ngo ni wowe no kutigeze kumenya mama yambwiye ko wamutenda ageze mu gatano sugonderi wari umucamanza hana ufite umwana witwa Parufenda Parufeti uko nge ndavuga ni rukanga gutyo ahita ambwira ngo genda gake ndakuzi na mama we ndamuza ariko nari nzi ko wapfuye abagutaye muri wese ambwira amateka ya kera yose nuko turatandukana nkuko twatandukanye na mama ikintu cyambabaje bavandimwe no guhura nabo nta nubigeze no mpana igiceri cy'5 twamenyenye gutyo ndabamenya ariko nta nuwamenye igiceri cy'5 mbaza Imana njya gusenga ndayibaza ngo ibintu nkoze ni ibiki irambwira ati singukoze ibiki ndayibwira nti kumba ababyeyi ari abakire ni hagira no mpana igiceri cy'5 bitewe n'iki Imana irambwira ngo iyo baguha amafaranga ukagira ubuzima bari kuzagira ngo nibo bakubeshejeho nibo bagowe fondasiyo y'ubuzima nagira ngo nzereka abasenga n'abadasenga ko ndi Imana itanga ubuzima ko ndi Imana itanga icyerekezo ari njye ubesha abantu bayo amen Imana imbwira ibintu bikomeye
ndashimira Imana ibyo Imana yavuganye nanjye ntiyigeze intererana. Imana ni nyakuri, Imana ni inyangamugayo, Imana irakiranuka, Imana igira neza. Haleluya. Muri icyo gihe Imana ivugana nanjye yambwiye ibintu bikomeye, niho yambwiye n'iby'ubukwe, niyo yambwiye amasezerano yandi, irambwira ngo igihe kirageze ngo ushingire ngo ugirire neza. Reka mbashimira Imana nyirijuru n'isi. Haleluya. Imana muri 2014 iranshingira inkorera ubukwe bwiza, ababutashye barabizi. Kuri uwo munsi ubukwe nagendeye muri Veuti, mama yari yaje namutumiye mu hakado y'umubyeyi, hari bwa rubukwe bwiza cyare nk'igiterane. Aho rero muri reception niho mama yakiriye agakiza, abonye imirimo y'Imana, abonye imbaraga z'Imana. Ndabyibuka neza yuko umuyobozi MC yamuhaye mikorofone aravuga ati nk'umuntu wabyaye umwana w'umuhanuzi, umukozi w'Imana, uravuga iki? Aravuga ati gese inkuriye kwitwa umubyeyi w'uyu mwana, Imana y'umuhungu wanjye ndayibonye, Imana y'umuhungu wanjye ndayizeye kandi nzayikorera. Ashyira mikorofone hasi. Amen. Do mama naho yakiriye agakiza. Ndabyibuka ko Imana yampaye urubyaro nyuma yaho, namaze nk'imyaka 2 urubyaro ndatwara rubuze, ariko nsenga Imana, Imana ngira neza impa abana, impa umwana w'imfura w'umukobwa yitwa Isimbi Shesha Adora, uwa kabiri yitwa Ishimwe Shesha Adora yine, uwa gatatu yitwa Ishimwe Shema Adore. Imana mu muryango, sinari nzi ko nshobora kuba umupapa, sinari nzi ko navamo umugabo, sinari nzi ko nagira umuryango, ntabwo nari mbizi, ariko Imana ifite ukuntu ibigenza, ifite ukuntu ibikora, ikamara umubabaro. Ndashimira Imana nyirijuru n'isi ko Imana yangiriye neza, ikamara umubabaro, ikama amahoro yo mu mutima, ikaminira amateka, ikankura ku cyavu, ikanyicazanye n'ibikomangoma. Ndashimira Yera ko yangiriye neza, ikanyomora ibikomere byo mu mutima. Shuti bakundwa mu nteza amatwi mwari mwunkurikiranye muri ubu buhamya, hari byinshi twavuga, ariko reka duhenera aha. Rashaka gutangariza ko ibikomere abantu batakomoye, hari Yesu Kristo wakomora ibyo bikomere. Nari nzi ko ntashobora guha imbabazi ababyeyi banjye bitewe n'ubuzima nakuriyemo, ariko Imana yantegetse kubaha imbabazi ntari nababona. Ndabashimira Imana rero ko Imana yamaze yanyomoye ibikomere, ikamara umubabaro. Ndashaka gusengana nawe, wowe ufite ubuzima ubukuremereye, wowe uri mu buzima bw'umubabaro, wowe uri mu buzima wisanze mutagizemo uruhare, hari Yesu wabukuvanamo, hari Yesu waguhindura amateka, hari Yesu waguhagakiza. Uri mu buzima bw'ubushidikanye, Imana nagira ngo ubwire ngo hari ubuzima umamo kumva ko Imana itabaho. Iriho, irashoboye, irakora. Ni umugabo kubihamenya ko iriho kandi kugira neza kuhindura amateka. Nagira ngo dusengane nawe, wowe wumvaga nta byiringiro, wumvaga nta buzima, reka tujye mu mwanya wo gusenga. Mwami Imana yacu, mu izina rya Yesu, sengeye umuntu wese warukurikiranye ubu buhamya, ijambo ryawe tuvugiye ahangaha. Ndamusengeye abamaze igihe mu buzima bw'umubabaro, abafite ibikomere byo mu mutima. Ndatangaza Yesu mara intimba, ndatangaza Yesu mara umubabaro. Genderera baba mama, genderera baba papa, genderera baba basore, genderera baba bakobwa. Ineza yawe ibane na buri muntu wese warudukurikiranye, abari hafi na kure. Ikiganza cy'Imana kibagereho, ineza y'Imana, amahoro Yesu atanga be mu mitima yabo. Abafite uburwayi, abafite ibyifuzo bitandukanye, ndabasengeye muri uyu mwanya kugira ngo bagirire neza. Ndagushimiye kuri Imana ibyumvise, kandi kuri Imana ibagiriye neza. Habwa icyubahiro n'ikuzo, ni mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen.